mu rugo rwawe igira imisozi yimura, mu kazi kawe igira imisozi yimura, mu rubyaro rwawe igira imisozi yimura. Haleluya, haleluya. Imana ifite inzira nyinshi inyuzamo itabara abantu bayo. Ku kibazo cyawe ufite, Imana ifite uburyo bwo kugira ngo utabarwe. Haleluya. Umaze iminsi kwiga byarahagaze, minerivare yarabuze, ariko nagira ngo nkubwire haracyari uburyo bwo gutabarwa. Ikintu ngewe nakoze, nagiye mu ishyamba nahira ikintu cyitwa icyarire, iki cyo gusasa mu kiraro. Ndavuga ati nta cyageze mu nzu y'Imana ngo kibura akamaro. Na pasiteri yakijyana akajya kugisasira inka ze izari zaragumbahaye zikabyara, cyangwa n'abakristo bakakijyana, kuko imbere y'Imana ibintu biba byahageze biba ari ibitagatifu. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya. Nahira icyarire gikomeye cyane, sinagira isoni zo kugicana muri karitsiye. Haleluya. Abantu bambonye avuga turiya mwana wo kwa Cyanze kwana yarasaze, ati nka biriya bintu abarimo ni ibiki? Amazina nitwa Masezerano David, sengera ku Kimisange, ndi umunyamasengesho, nkaba n'umuvugabutumwa bwiza. Hano mpaje nk'inshuro ya 4, hari ibyiciro tugiye tuziranye, ari korali Nayoti, ari n'urubyiruko rwa hano, n'abandi tugiye tuziranye bitewe n'impamvu z'akazi. Imana ishimwe rero. Haleluya. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana izarengera intore zayo ziyitakira. Imana yacu ishimwe cyane. Muhaguruke twese dufatikanye gutera igihimbano, kuririmba igihimbano cy'umwuka Umwami Imana yashyize ku mutima wanjye. Haleluya. Iyo tugeze mu nzu y'Imana tuba tugomba kwishima. Haleluya. Kuko iyo turi mu isi hari ibiduhangayikisha, ariko iyo twageze imbere y'Imana ntabwo tuba tugihangayitse, kuko imbere y'Imana ntabwo ari aho gupfira, ahubwo naho gukirira. Haleluya. Iyo umuntu yageze imbere y'Imana afite umutima ubabaye, afite umutima ukomeretse, Imana ijya ibasha kumwuzuza ibyishimo, akabona ibindi byishimo agendera iminsi ntazi. Tugiye kuririmbana igihimbano cy'umwuka kivuga ngo urusha abandi gukomera ni Yesu wambambiwe. Urusha abandi gukomera ni Yesu, urusha abandi gukomera ni Yesu wambambiwe. Urusha abandi gukomera ni urusha abandi gukomera ni Yesu wamba. Urusha abandi gukomera ni Yesu, urusha abandi gukomera ni Yesu wambambiwe. Urusha abandi gukomera ni Yesu, urusha abandi gukomera ni Yesu wamba. Urusha abandi gukomera ni Yesu, urusha abandi gukomera ni Yesu wambambiwe. Urusha abandi gukomera ni Yesu, ni Yesu, andi gukomera ni Yesu. Iyo ni Yesu wambambiwe, iye ni Yesu wambambiwe, iye ni Yesu wambambiwe, iyo ni Yesu wambambiwe. Iyo tugiye kureba ikima nigiye gukorera hano, Imana ishimwe. Iyo tugiye kureba ikima nigiye gukorera hano, Imana ishimwe. Iyo yindura ibyanze guhinduka, Imana yacu yindura ibyanze guhinduka. Iyo yindura ibyanze guhinduka, mu ngo zacu yindura ibyanze guhinduka, mu kazi ka buri munsi yindura ibyanze guhinduka. Iyo yindura ibyanze guhinduka. Haleluya. Urusha abandi gukomera ni Yesu watubambiwe. Haleluya. Yesu wacu arusha abandi bose gukomera. Haleluya. Umuririmbyi umwe hari ikintu yabonye arusha abandi, yaravuze ngo Yesu arusha abandi bose kudukunda. Haleluya. Arusha uko abavandimwe bacu badukunda, arusha uko inshuti zacu zidukunda. Yesu aradukunda bihebuje. Haleluya. Urusha abandi gukomera ni Yesu watubambiwe. Haleluya. Niwe utuvugira imbere y'Imana. Yesu Kristo nashimwe cyane. Haleluya. Urusha abandi gukomera ni Yesu watubambiwe. Imana ishimwe cyane. Dusome ijambo ry'Imana riri muri Luka ibice 18 ku murongo wa mbere, turasoma n'umurongo wa 6.
ariko mube hano muhari twumve icyo umwami Imana adushakaho. Haleluya. Luka ibice 18 ku murongo wa mbere n'uwa gatandatu. Reka pasiteri ahadusomere. Abacira umugani wo kubigisha ko bakwiriye gusenga iteka ntibarambirwe. Arababwira ati ku murongo wa 18, yego, ku murongo wa gatandatu. Umurongo wa gatandatu, nuko umwami Yesu arababaza ati ntimwumvise iby'uwo mucamanza ukiranirwa yavuze? Gatandatu komeza ugeze ku 8. Ubwo bibaye bityo Imana se yo ntizarengera intore zayo zitakira ku manywa na nijoro? Mbese yazirangarana? Ndababwira ukuri yuko izazirengera vuba. Ariko umwana w'umuntu naza, mbese azasanga kwizera kukiri mu isi? Amen. Reka nanjye some ku murongo wa 35. Ni igice cyaho nanone cya 18 ku murongo wa 35. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu ahumura impumyi. Nuko yenda kugera i Yeriko, impumyi yari yicaye iruhande rw'inzira isabiriza. Yumvise abantu benshi bahita, ibaza ibyo ari byo. Barayibwira bati ni Yesu w'i Nazareti uhita. Irataka cyane iti Yesu mwene Dawidi mbabarira. Abagiye imbere ye barayicyaha ngo iceceke, ariko irushaho gutaka iti mwene Dawidi mbabarira. Yesu arahagarara ategeka ko bayimuzanira. Igeze bugufi arayibaza ati urashaka ko nkugirira nte? Iti databuja ndashaka guhumuka. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Twese tubumbe Bibiliya tuganira ijambo ry'Imana. Imana yacu ishimwe cyane. Tumaze gusoma kwizi nkuru, ni umugani Yesu yaciriye abigishwa be. Ababacira umugani w'umucamanza ndetse n'umupfakazi bari baturanye. Haleluya. Mu buzima bwa buri munsi, umucamanza cyangwa umunyamategeko cyangwa n'umwavoka ni umuntu ukomeye cyane mw'iki gihugu. Ndetse no kuva na kera yari umuntu ukomeye kandi cyane. Haleluya. Muri uriya mudugudu umwe rero Yesu atubwiye hari hatuyemo umudamu umwe yari afite ibintu byinshi bimuremereye mu gihe cye. Kimwe nuko nawe mu gihe cyawe hari ibintu byinshi bikuremereye, ariko nubwo bikuremereye imbere y'Imana tujya tubasha kuhabonera gutabarwa. Imbere y'Imana tujya tubasha kuhabonera ibyiringiro, kuko Imana yacu ntabwo izarangarana intore ziyitakira ku manywa na nijoro, ahubwo izazirengera. Haleluya. Imana yacu izazirengera. Abantu babishaka batabishaka, Imana yacu izarengera intore zayo ziyitakira. Haleluya. Ngo uyu mupfakazi rero yaje kugira ikibazo gikomeye. Nta wundi yari afite wamurengera, nta wundi yari afite wamutabara. Agira kwizera gukomeye, aravuga ati hari ibintu biranga uriya mugabo w'umucamanza duturanye. Ntabwo yita ku bantu, nta nubwo yubaha Imana, ariko Imana yanjye ifite ukuntu ibigenza. Ahari namubonerwaho gutabarwa, ahari namuboneraho igisubizo cy'ibibazo byanjye. Uwo mugore yiha icyemezo mu mutima we, aravuga ngo ngiye gutitiriza uriya muntu ahari yandengera ku bibazo byanjye yantabara. Hakaba hari icyo yakora. Birashoboka yuko hari amadeni yari amurembeje, birashoboka yuko hari ibyo bari baranyaze bakabifata bunyage, ariko akababona uriya mucamanza uko biri kose yamurengera. Umugore afata icyemezo. Haleluya. Ajya kureba uriya mucamanza. Ageze imbere y'uriya mucamanza ku munsi wa mbere aramubwira ngo naje kugutira
gutitiriza ku bibazo byanjye, mfite ibibazo biteye uku nuku. Umucamanza amwumvise aramubwira ati ntuzi ko hari ibintu bindanga. Icya mbere ntabwo nita ku bantu kandi ntabwo nubaha Imana. Aramubwira ati hambira utwaye wigendere, ntabwo nakurengera. Haleluya. Ariko umuririmbyi yararirimbye ngo ntabwo bafite, ngo Imana yacu ijya impakeya, ngo iz'abantu banyimye Imana yanjye ntabwo izazinyima. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya. Oh, haleluya we. Imana yacu ishimwe cyane. Ku munsi wa kabiri umudamu ntiyacika intege, ajya kumureba. Nawe uko ibibazo birushaho gukomera, jya mu nzu y'Uwiteka. Mu nzu y'Uwiteka iyo hageze wari uwo gupfa, Imana iravuga ngo baho mwana wanjye. Iyo hageze hari abaguteye ubwoba ngo uyu mwaka ntabwo uzawuturengana, imbere y'Imana ujya uhakura ubuzima. Haleluya, haleluya. Iyo hari abavuze ngo ntabwo uzambara, iyo wageze imbere y'Imana ijya ibaca guca inzira, Imana ikakwambika. Kandi iyo Imana yakwambitse uraberwa kandi ugatambuka gitore. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya. Uko nawe hari ibikugoye, rushaho kubyotsa igitutu mu buryo bw'umwuka. Utitirize Imana, uyihamagare. Muri niba turuyihamagare. Haleluya. Muri repetisiyo uyihamagare. Haleluya. Nubasha kujya mu butayu uyihamagare. Haleluya. Imbere y'igitanda uyihamagare. Uri kumwe n'umuryango wawe uhamagara Imana, uyititirize. Dufite Imana itabara abayo, iyo dusenga iratwumva. Dufite Imana itabara abayo, iyo dusenga iratwumva. Dufite Imana itabara abayo, iyo dusenga Imana. Haleluya. Dufite Imana itabara abayo, iyo dusenga iratwumva. Wa muntu wa hano yagiye, mubwira azakora iki n'igihe cyo gukora, ntabwo ari igihe cyo kwicara. Haleluya. Uyu mugore arushaho gutitiriza uriya mucamanza. Ku munsi wa mbere ntiyacika intege, ku munsi wa kabiri asubirayo. Aramubwira ati bwana nyakubahwa avoka, wambabarira ukagira ukuntu ubigenza ukandengera ku kibazo cyanjye. Aramwihorera. Ku munsi wa kabiri ntiyamurengera, ariko ngo umugore akomeje kumwotsaho igitutu. Haleluya, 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 haleluya. Umugabo aravuga ati aho bigeze urandoho, utumye ngiye kudohoka. Aho bigeze urandembeshe, none hari icyo ngiye gukora. Wa mugore we, mu bintu byandangaga ntabwo nubahaga Imana, nta nubwo nitaga ku bantu, ariko ngiye kukurengera kugira ngo utazajya uhoroza. Haleluya. Haleluya. Kugira ngo utazajya uhoroza. Haleluya. Yesu aravuga ngo ubwo bimeze gutyo, uriya mucamanza utubahaga Imana ntiyite ku bantu, ubwo yagenjeje kuriya. Haleluya. Data wa twese wo mu ijuru yabura ate kurengera intore ze zimutakira ku manywa na nijoro? Ntabwo azazirangarana. Haleluya. Ndagira ngo mpumurize abantu bamaze iminsi binginga Imana, Imana ntabwo izabarangarana. Haleluya. Ndagira ngo mbwire abantu bamaze iminsi bari ku gikumba babwira Imana ngo dutabare, Imana ntabwo izabarangarana. Imana ifite inzira nyinshi inyuzamo itabara abantu bayo. Ku kibazo cyawe ufite, Imana ifite uburyo bwo kugira ngo utabarwe. Haleluya. Umaze iminsi kwiga byarahagaze, minerivare yarabuze, ariko nagira ngo nkubwire haracyari uburyo bwo gutabarwa. Komeza utitirize, komeza winginga Imana. Imbere y'Imana haracyari ubundi buryo bwo gutabarwa ku bantu bayo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ngo umugabo umwe witwa Yehoshafati yahuye n'ikibazo gikomeye, ngo ingabo z'Abamoni n'Abamowabu ngo ziramutera. Abona mu buryo bwa tagitike bwo kurwana, Abamowabu basa nkaho bari hejuru, babona bazanye intwaro zikomeye, babona bazanye abasirikare badasanzwe, hari ibyo bashaka kunyaga Abisirayeli. Umwami Yehoshafati arebye abona nta bundi buryo, abona imbere y'Imana niho hari igisubizo.
arebye ku mbaraga z'intwaro bafite babona izo ngizo zatsindwa, barebye ku biboneshwa amaso babona Abisirayeli batsindwa. Haleluya, haleluya. Ariko haleluya, haleluya, imbere y'Imana haracyari uburyo bwo gutabarwa. Namereye Imana icyubahiro. Imbere y'Imana haracyari uburyo bwo gutabarwa. Dufite Imana yumva amasengesho, dufite Imana yumva amasengesho, iyo twizeye irakomeye, iyo twizeye irakomeye. Dufite Imana yumva amasengesho, iyo twizeye irakomeye, iyo twizeye yo twarayibonye mu bihe bigoye, Imana yacu niyo yadutabaye, iyo twizeye irakomeye, iyo twizeye irakomeye. Dufite Imana yumva amasengesho, dufite Imana yumva yo, iyo twizeye irakomeye, iyo twizeye irakomeye. Haleluya. Imana twizeye irakomeye, ifite imbaraga. Uyu munsi icyo ngusaba, ongera uzamure kwizera, kuko Imana yacu ifite imbaraga, Imana yacu ifite amaboko. Yehoshafati abona Abamoni n'Abamowabu baje, kandi baje ari simusiga, baje bafite intwaro zikomeye, baje bafite imbunda z'imisada, baje bafite imiheto, baje bafite amacumu, baje bafite intwaro batyaje. Yehoshafati yigira inama yo kwegera Uwiteka Imana, abwira Abayuda n'Abisirayeli ati nimuze uyu munsi kurya mubireke, haleluya, kunywa mubireke, twirirwe imbere y'Imana yacu. Imana yacu hari ikiri bukore, Imana yacu iri butange gutabarwa. Haleluya, haleluya. Nuko ngo Yehoshafati ngo yegera Imana hamwe n'Abayuda hamwe n'Abisirayeli ngo batabaza Imana, baravuga ati Imana yacu twarakubonye. Haleluya. Nujya ugeraho ibibazo bikomeye ujye wibutsa Imana, uvuga ati Imana wantabaye ndi kwitseta bagiye kumbyara, umwana wanjye urwaye uburwayi bukomeye, ntabwo wananirwa kubukiza. Wibutsa Imana ibyo yakoze, ukuntu yagukuye muri za nyabingi ziwanyu hepfo iriya, uyibwira ati Imana wankuye hariya, nibi ngibi ntabwo byakunanira kubikora, kuko Imana yacu ifite imbaraga, Imana yacu ni inyamaboko. Haleluya, haleluya. Nuko ngo Abayuda begera Imana, batangira gushyiramo indirimbo, batangira gusenga mu mwuka. Iyo twasenze mu mwuka, Imana ijya ibasha kutwumva, kuko iyo twasenze mu mwuka turakomanga ijuru, ijuru rikumva. Haleluya. Ubundi gusenga kwacu kugakora Imana ku mutima. Haleluya we, tera haleluya cyane. Abakunda Imana tuvuge ngo amena. Shandoze benesta, hatoze benefwa. Imana yacu ishimwe. Numvise Imana yacu ngo mbabwire ngo hano hari abantu Imana ikuyeho umwuka w'urupfu. Shandoze benesta, hari abantu Imana yongereye iminsi yawe yo kubaho. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya. Imana ishimwe. Nuko uyu mugabo witwa Yehoshafati ayoboye Abisirayeli. Abisirayeli nabo bari babaye abasirikare, buri wese yari afite ishyaka ryo kurwanirira igihugu cye. Iyi Imana yamanutse cyangwa iyo hari ibihe byiza byatangiye kuza, buri wese atangira kugira ishyaka, akavuga tuko biri kose Imana yampamagaye, abandi ntabwo bakora ngo nanjye sigare. Ishyaka ry'Imana rikakuzaho. Niba abandi bari kubaka, ntusigare wicaye, ahubwo nawe ukazazana sima tugakorera Imana yacu. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Nuko ngo barimo base, vuga ngo barimo base, barimo base. Imana ireba umutima Yehoshafati yagize, ukuntu atahamagaye abapfumu n'abakonikoni, ukuntu atakoresheje abafilozofi bahambaye, akavuga tuko biri kose Imana yacu izatugirira neza. Imana iravuga ngo ndanezerewe, Yehoshafati ankoze ku mutima. Iyo twabaye imbere y'Imana tugasenga, hari ibintu Imana ikora. Nuko abantu muri ino minsi banyazwe intwaro yitwa gusenga. Hari abantu benshi basigaye bazana urwitwaza imbere y'Imana,
bitewe n'ukuntu basigaye bihugiyeho muri no minsi ngo iyo ngo ngeze ngo imbere y'Imana ngo nkafashwa ngo mpita ntaha. Abantu nibareke kwigana iby'abandi. Kunda gusenga, ufata umwanya ubane n'Imana, kuko iyo wabaye imbere y'Imana neza hari imisozi yimura. Haleluya. Iyo wabaye imbere y'Imana neza hari imisozi yimura ikayikura hayo. Haleluya. Uyu munsi kuko twabaye imbere y'Imana igira imisozi yimura, abantu b'Imana babone gutabarwa. Mu rugo rwawe igira imisozi yimura, mu kazi kawe igira imisozi yimura, mu rubyaro rwawe igira imisozi yimura. Haleluya, haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Oh haleluya. Nuko ngo barimo basenga ngo umwuka wera w'Imana aza kumuhanuza ati dotaye, atumva uko Imana ivugana namwe yewe Yehoshafati nawe mwami w'Abisirayeli, ati uru rugamba ati ntimutinye, ati ntabwo ari urwanyu kuko Imana ije kururwana, namwe mwicecekere. Bariya b'Amowabu bazabarebesha amaso, ntabwo bazabakuraho kuko urugamba atari urwanyu ahubwo ni urw'Imana. Imana iri bubarwanirire, namwe mwicecekere. Haleluya, haleluya. Iyo wabaye imbere y'Imana, Imana iguha amakuru yizewe ku buzima bwawe, ku rugo rwawe. Imana iguha amakuru yizewe aho ugomba guca, uko ugomba kugenda, uko ugomba gutabara. Imana yacu ishimwe cyane, tuyikomere amashyi menshi cyane. Haleluya, haleluya. Nuko uyu mugabo witwa Yehoshafati, Imana iramubwira ngo dore systeme ugiye gukoresha kugira ngo uzaneshe bariya b'Amowabu ndetse n'Abamoni. Imana iramubwira ngo uzafatwe ikintu cyitwa inanga. Haleluya. Mufate abaririmbyi ndetse n'abanyamasengesho bo gucira igice Ab'Amowabu, ubundi muzagende mu bagote mubahere uruhande rumwe, ubundi muririmbire Imana yacu. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ifite intwaro nyinshi, Imana ifite intwaro nyinshi. Haleluya. Imana ifite intwaro nyinshi. We ibaze kwa Gideyoni, ibonye yuko ibibindi n'imuri byaba bombe cyangwa icyo twita mizire. Burya hari icyitwa mizire, iyo ugikubise hano hirya cy'imisange, umuntu uri inyuma arabyumva akumva ko hari ikintu kibaye aho hantu hagatigita. Haleluya, haleluya. Imana ibona yuko ibibindi n'imuri ndetse n'amakondera Abisirayeli babikoresheje barwanya Abamidiyani bagatsinda. Haleluya. Ngo bavugiriza rimwe ibibindi ngo amakondera, ubundi ngo batiriza rimwe muri, ubundi bakubitira hasi rimwe ibibindi. Haleluya, haleluya. Ngo Abamidiyani babyumvise bumva ni misile ya danje, bumva barabashashe barabarangije, ngo nabo bwabo batangira gusubiranamo. Imana ifite intwaro nyinshi cyane. Haleluya. Niyo mpamvu ku rugamba rwawe umazemo iminsi urwana, Imana yacu ishoboye kururwana, kuko Imana yacu ntabwo izarangarana. Intore ziyitakira ku manywa na nijoro, ahubwo izazitabara. Izuba ryavuye, Imana yacu izazitabara. Haleluya. Mu bihe by'itumba, mu bihe by'amapfa, amapfa yacanye, Imana yacu izarengera intore ziyitakira ku manywa na nijoro. Haleluya. Wari umaze iminsi ufite ubwoba uvuga ngo ndapfuye, ahantu ukeka urupfu nta ruhari, ahantu ukeka yuko ugiye gukorwa n'isoni nta kimwaro gihari, kuko Imana yavuganye nawe niyo kwizerwa, no kubikora izabikora. Abantu babishaka batabishaka, bagupinga batagupinga. Haleluya we. Hari igihe umuntu avugana n'Imana akavugana nayo abantu babyumva, akavuga ati se bizacaye nturiya se buriya byakunda. Ariko iyo Imana ivuze ikintu ku muntu iragikurikirana kugeza gisohoye. Haleluya. Urugamba rwawe ruharira Imana, ubundi uyitakambira, ntabwo izakurangarana. Hano muri ino si tujya gusaba akazi mu myanya igiye itandukanye, ariko akaba hari igihe bashyiraho kondisiyo kavuga ngo kugira ngo tukwemerere gukora akazi kacu bisabwa kuba uri muremure,
ufite metero na santimetero nibura 75 utarengeje 80. Kuba ufite masters, kuba uri inyangamugayo, kuba ufite CV y'ahandi hantu wagiye ukora. Haleluya. Aho ngaho hari abari birenganiramo, ariko icyo nkundira Imana yacu, haleluya haleluya, iyo twageze imbere yayo ntabwo ireba aho uvuka, ntireba igihagararo, ntireba uburanga, ntireba aho wagiye ukora. Haleluya. Kuko Imana yacu ni umubyeyi, yita ku batagira shinge na rugero, yita ku mfubyi, yita ku bapfakazi, yita ku bagufiya. Kuko na Yesu yitaye kuri Zakayo, aramubwira ati nubwo uri umunyabyaha uyu munsi ndarari wawe. Haleluya. Nubwo ntawakekaga yuko iwawe naharara, uyu munsi ndaharara. Haleluya haleluya. Iyo Yesu yaje uyu munsi aze ku buzima bwacu, mu rugo rwacu ahagere. Haleluya. Ku bana bacu abagereho. Haleluya. Kuko Yesu wacu nirurangiza rwa burundu. Ngo ntabwo bafite Imana igimakeya iz'abantu banyimye, Imana yanjye ntizazinyima. Ntabwo bafite Imana igimakeya iz'abantu banyimye, Imana yanjye ntizazinyima. Haleluya. Imana igibasha kuduhakeya ititaye kuho tuvuka, ititaye ku buranga, ititaye ku gihagararo, ititaye ngo uvuka ku Gikongoro, ititaye ngo uvuke Piyo mu Buyenzi, ititaye ngo uvuke iyo mu Bugoyi cyangwa mu Gisaka. Haleluya. Kuko iyi Imana yakuvuzeho ikintu, Imana iragikurikirana kugeza gisohoye. Imana ishimwe cyane. Narindi kuri Yehoshafati. Haleluya. Nuko ngo Yehoshafati ngo Imana iramubwira ati humura, nzakurwanirira, ugenda ukoreshe muri buriya buryo, nzihesha icyubahiro, nziheshereza icyubahiro ku Bamoni. Imana yacu ishimwe cyane. Iyaduhamagaye niyo kwizerwa, no kubikora izabikora. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Komera Imana amashyi menshi cyane. Haleluya. Nuko ngo Abisirayeli hamwe n'Abayuda ngo bajya kurwana n'Abamowabu muri bwa buryo, muri ya system Imana yabigishije. Bagenda muri rya jambo rivuga ngo Mwami Imana zantabara nicyo gituma ntamwara, Mwami Imana zantabara nicyo gituma ntamwara. Shyira mwayo mashyi twumve. Mwami Imana zantabara nicyo gituma, Mwami Imana zantabara nicyo gituma ntamwara, Mwami Imana zantabara nicyo gituma ntamwara. Oh, nicyo gituma ntamwara, Mwami Imana zantabara nicyo yo. Turi ku mugongo w'Imana, abasenga turi ku mugongo w'Imana. Haleluya. Turi ku mugongo w'Imana, iyo turi ku mugongo w'Imana. Haleluya. Bagenda baririmba ngo kuko Umwami Imana izantabara nicyo gituma ntamwara. Bagenda baririmba ngo yaturwaniriye kuva kera kose, irongera iturwanirire kuko ari inyangamugayo. Haleluya. Bagenda baririmba ngo yadutabaye ku nyanja itukura, Farawo adutuze hamwe n'amagare ye, hamwe n'amafarashi ye. Uyu munsi ntabwo iduteza Abamowabu. Imana yacu yavuganye natwe n'inyembaraga. Reka dukora ibyo yadutegetse. Bagenda bari mu mbaraga zo kwizera. Abaririmbyi bararirimba, abacuranzi batangira gucuranga, bashyiramo neberu, bashyiramo ipendo, bashyiramo soro. Haleluya haleluya. Ngo Abamowabu babyumva, bakumva n'ingabo zidasanzwe, batangira kwicana. Ngo uwanyuma nawe arirangiza. Kuko intambara y'Uwiteka ntabwo igombera amacumu, ntabwo igombera imiheto. Kuko Imana yacu ifite ukuntu irwana kandi igatsinda. Haleluya. Uyu munsi titiriza Imana, hamagara Imana. Ntabwo izarengerana intore ziyitakira ku manywa na nijoro, ahubwo izazirengera. Ariko muri kubyumva yemwe? Muri kubyumva yemwe? Tuvuga amena cyane. Haleluya haleluya. Ngo Senakeribu, ngo umwami wa Ashuri, nawe yibwira ko Abisirayeli ari abantu basanzwe. Aravuga ati reka mbagabeho ibitero, reka mbarwanirize kubica. Hari amahanga menshi Imana
yacu yagiye itugabira. Bo ntabwo biringiraga imana yacu yo mu ijuru, ya yindi yambukije Abisirayeli inyanja itukura, bari bafite ikigirwamana cyabo baramya. Aho ni muri Ashuri. Ariko Imana iturinda, Imana irinda Abisirayeli, ihorera maso, ntisinzira, ikurinze. Nubwo ugira ngo yarasinziriye, ntabwo yasinziriye, irimo gukora, iri mu kazi ku bibazo byawe. Imana ibirimo, ntabwo yicaye. Ibyo mu rugo rwawe iri kubikora. Impamvu ushomereye iri kurema akazi. Haleluya. Impamvu iti utinze utarabyara, hari icyo Imana yiteguye gukora. Hari ishimwe ribyibushye, birashoboka ko izaguhera bane rimwe cyangwa ikaguhera batatu rimwe. Imana yacu ifite ukuntu ibigenza bikemera. Haleluya. Ngo umwami wa Ashuri atera Abisirayeli agira ngo ni abantu basanzwe, ariko hari Imana yavuganye n'Abisirayeli irababwira ngo nimuca bugufiya mukizera ijambo ryanjye mukihana ibyaha byanyu, nzururuka nanjye mbakize, mbakirize n'igihugu. Imana yacu ishimwe cyane. Ngo uyu mwami Senakeribu ngo araza agandika nk'uwagandika hariya iwacu. Abisirayeli nabo bibereye nko ku Karugira. Ngo witwa Senakeribu ngo yandikira inzandiko uyu mwami Hezekiya zirenga rumwe. Urwa mbere rwari urwo kumuteguza ko agiye kumutera kandi ntacyo azasiga. Haleluya. Ntacyo azasiga muri Isirayeli. Icya kabiri yandika urundi rwandiko rutuka Imana y'Abisirayeli. Ariko Imana yacu ntabwo ijya yemera gutukwa. Haleluya. Imana yacu ntabwo ijya yemera ibitutsi badutuka, kuko Imana yacu ijya ibasha gukuraho ibitutsi abantu badututse. Haleluya. Imana yacu ijya ibasha gukuraho amabya abantu bashyize ku bantu b'Imana, kuko Imana yacu ishoboye byose. Rimwe twigeze gusonza turanakena mu rugo, narabibabwiye ubuzima twavukiyemo muri ka kazu k'ibyatsi, turi abana 9 nta cyerekezo. Rimwe inzara iradukaraga, dutungwa n'ikintu cyiswa amasaka, impengeri zirashira. Imana idutungisha ikintu cyiswe ibikoba by'imyumbati, tukajya tujya kubisaba mu baturanyi, nabyo bigezeho birashira. Ibyo ngibyo bishize, Imana idutungisha ikintu cyitwa mebe bansogote cyangwa ibihaza. Ibihaza turabirya, nabyo birashira. Ubwo ni haba hikubisemo ibihe by'imvura, hamera munsi y'urugo ikintu cyiswe ibiyote cyangwa ibishayote. Bya bindi bifite utuntuzi. Ibishayoti biradutunga. Haleluya. Abantu baribaza ati se uru rugo rwo kwa Mariko amakuru yabo. Muzehe yari umugabo utubutsemo gakeya, ariko nawe atangira kunanuka, inda yenda guhura n'umugongo. Mukecuru we sinakubwira arananuka. Ariko ubwo uko byari bimeze twasengaga Imana. Bigezeho muzehe baramubwira ati towe tukuboneye izina ricyanze kwana, ati nta kizana nta kizagendeka. Ariko Imana yacu ijya ibasha gukuraho amazina mabi. Najyaga njya ku ishuri, abandi bana bambona ati dore cya cyana cyo kwa cyanze kwana. Ikigeragezo kijya kibasha kukwita izina, igihe ugezemo kijya kibasha kukwita izina, ariko ihangane ukomeze utitirize. Dufite Imana yacu yumva abayisenga. Imana ntabwo izarangarana, intore ziyitakira ku manywa na nijoro. Haleluya. Abinyuma haleluya we. Haleluya, haleluya. Dufite Imana yumva amasengesho, dufite Imana yumva amasengesho. Iyo twizeye irakomeye, iyo twizeye irakomeye. Nyikiriza. Iyo twizeye irakomeye, irakomeye. Ho irakomeye. Haleluya. Cyanze kwana ribizina we, riteye ipfunwe, riteye isoni. Ariko igihe cy'Imana iyo kigeze ihindura amazina. Bari bafite ishingiro kandi ntabwo wabarenganya.
twari turi ku cyavu ahantu twatunzwe n'ibyo bintu byose bikageraho bigashira. Twiyo twabonaga nyobwa ka mironko nyine waragatuburaga k'ibishyimbo, wabona utwo dusaka ukadutubura kugira ngo nibura tuzamare kangahe, 2 cyangwa 3, kandi dusenga Imana. Haleluya. Imana yacu ishimwe, yemera ko bitugeraho, ariko Imana ifite uburyo bwinshi bwo gukiza abantu bayubaha. Igihe cyarageze Imana ihindura amazina mabi, cyanze kwanarivaho. Ubu muzehe basigaye bamwita papa w'abakire, bakamwita umusaza usobanutse. Hari impamvu zigaragara. Haleluya. Imana yagiye itugirira neza, igirira neza abakuru banjye, nta mashuri, nta miryango dufite ikomeye. Imana ifite ukuntu ibigenza bikemera. Haleluya. Ubu ngubu iyo nagiye mu rugo mba ngomba gusuzugura Satani, kuko hari igihe cyageze nsa nkaho ndi urubyiruko ntangiye kujya njya kuvuga ubutumwa, nkazajya mva hano nkajya nk'ikabuga nkagendesha n'amaguru, nta tuzi nibura ngo inyota nikwicura tumwe. Hoya, aho wageraga hari uruzi wategaga amashyi, ariko se ubu ngubu murabona ndi umuntu wo kugendesha iguru. Hoya, Imana yahinduye amateka, kandi niyo ngiye, haleluya, akanyota kakaza ngura inyange cyangwa nandi nkanywa nkakomeza urugendo, cyangwa nkanywa n'akaji, kuko Imana ifite ukuntu ibigenza bikemera. Imana ijya guca inzara mu rugo, kwinzara nimbira katsindwe, Imana ibarinde inzara. Haleluya. Nagiye ku ishuri nigaga mu mwaka wa 4 wa 5 segonderi, nigaga nta. Icyo gihe nari nafashe umwanya wo gusenga, niyiriza umunsi umwe. Niyirije ntashye, umwana wiga muri 9 years yatashye bitewe n'inzara y'ishuri. Ibyo byo kurya bije vuba, twebwe ntabwo twaryaga, watahaga ureba mu nkono. Nanjye ndataha nkuyemo utwo twenda nambaraga, ngiye mu ziko mbona nta kariro kaheruka. Ndebye mu nkono, reka da, sanga nta kajumba karimo. Na nijoro ntegereza yuko turya, ndaheba. Mu gitondo subira kwiga. Bigeze saa 6 nsenga isengesho rivuga ngo Mana mbabarira, undinde kugwa imbere y'abandi bana, izina ryawe ridatukwa, cyangwa abantu bataseka bakabona yuko ari inzara itumye ngwa. Imana iranyumvira, inyongerera kandi kabaraga. Imana yacu ifite ukuntu ibigenza bikemera. Haleluya. Ni ishuri umuntu abarimo, ni ishuri umuntu abarimo. Haleluya. Haleluya. Uhereye ubwo Imana irambwira, tumva mwana wanjye uko mvugana nawe, ati ndi Imana yawe, ati ni njyewe wasenze, ati gusenga kwawe, ati nakumvise, ati dore hari icyo nje gukora, ati uhereye uyu munsi inzara nyishyizeho iherezo. Haleluya. Ati kandi iyo ngano, ye baba we, nari mutoya, nahoze mfite nk'uturo nka 40 natungahe. Umuntu abona akagataye umuntu afite ntaho kava, abona aka kantu umuntu afite hano ntaho kava. Ariko Imana irambwira, tumva mwana wanjye, ati nje kukubyibushya, ati kandi nzakugaburira. Iwacu twaryaga umuceri kuri Noheri nabwo tukawubura. Haleluya. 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 Akawunga tukakarya ari kuri Noheri, ariko Imana yacu dusenga duhamagara iyivuze irakurikirana. Imana irangije irambwira ngo nzakubyibushya, kandi kigeretse ku kindi, Imana irambwira ngo nzakugira umuntu ukomeye. Haleluya. Aturakoze mwami. Haleluya. Ubundi Imana ivuze uko nguko uhita ukora ukajya kuyishimira. Icyo gihe nta mafaranga nagiraga yo gutanga amaturo. Naravuze ati Mana, hari icyo wankoreye, kuba mfite ano maboko abiri ni wowe. Haleluya. Mureke twubakira Imana ino nzu. Utabonye amafaranga wazana urubaho. Haleluya. Utagize ikindi ubona, hari ikintu wakora, waza ugatanga n'umubyizi hano, kandi Imana yacu yaguha umugisha. Haleluya. Ikintu ngewe nakoze, nagiye mu ishyamba nahira ikintu cyitwa icyarire, iki cyo gusasa mu kiraro.
ndavuga ati nta cyageze mu nzu y'Imana ngo kibura akamaro. Na pasiteri yakijyana akajya kugisasira inka ze izari zaragumbahaye zikabyara, cyangwa n'abakristo bakakijyana, kuko imbere y'Imana ibintu biba byahageze biba ari ibitagatifu. Imana yacu ishimwe cyane, haleluya. Nahira icyarire gikomeye cyane, sinagira isoni zo kugicana muri karitsiye, haleluya. Abantu bambonye avuga turiya mwana wo kwa Cyanze kwana yarasaze, ati nka biriya bintu abarimo ni ibiki, ariko Imana dukorera turayizi, haleluya. Abantu babona ukora bakaguca intege, jya ubabwira ko Imana yawe uyizi. Abakubona ugiye gusenga ku wa mbere, ku wa kane, ku cyumweru, bakaguseka bakakubwira ngo Imana yawe irihe, jya ubabwira ati iyo nkorera ndayizi. Ngo izatabara abasengi banyuze ku marembo y'abarupinze, marembo iye izatabara abasengi banyuze ku marembo y'abarupinze. Shyiramo ayo mashyi, haleluya. Iyo izatabara abasengi banyuze ku marembo y'abarupinze. Iyo uwegereye araba avoma amahoro, uwegereye iyo avoma imigisha. Iyo uwegereye iyo izatabara abasengi banyuze ku marembo y'abarupinze. Haleluya. Izatabara abasengi ibanyuze ku marembo y'abarupinze. Abavugaga ngo biriya na biriya ntibizakunda, haleluya. Hari igihe umukobwa imyaka ijya imufata bakavuga ngo gutabarwa kwe kuri hehe, ariko sha ukakomeza ugatitiriza Imana. Imana iyo igiye kubikora ntabwo ibikora nimugoroba, usabwa kugasusuruko izuba riva, kukazuba ka kibera inka, haleluya, haleluya, haleluya. Bakagusaba bakanagukwa, kuko Imana wasenze ishoboye byose, ikagutabara ikakunyuza ku marembo y'abarupinzi, ugatambuka neza nawe wambaye agatimba, kuko Imana yacu izatabara abasenga. Ntabwo izabanyuza mu tuyira twa Sansenike, oya, ntabwo izabanyuza muri Gobyori cyangwa mu iki gishanga cya Rwampara. Igomba kukunyuza hano mu muhanda, kuko iyo umuntu yakoreye Imana yacu, haleluya, imunyuza ku marembo y'abarupinze. Hari umukobwa umwe kuri sitati nabonye, ariko n'Imana nigutabara ntukanegura abandi, jya ushima Imana. Umukobwa umwe ngo yabonye umuntu wamutahiye ubukwe, yaramubwiye ngo we ntabwo uzashaka, aramumwaza, haleluya. Ariko twebwe ntitukamere nkabo, tujye dushima Imana, kuko Imana ijya ibasha kuvuguruza ibyo abantu bavuze n'imigambi y'incakura, haleluya. Imana ishimwe. Nari ndimo mabwira ku bw'icyo cyarire, icyarire nkinyurana muri karitsiye baranseka, ati nimurebe ya Babiloni yo kwa Cyanze kwana, aturiya nawe ni umunyadushya. Abantu nakuriye bazi yuko nkunda Imana no gusenga, kandi na n'ubu ngubu niko bikimeze, kuko nakuriye mu nzu y'Imana, na n'ubu ngubu ndacyahari, kandi numva nzahagwa nanjye nkazamuka mfite imirimo, mfite ibihamya by'uko nanjye nzaba mu ijuru iry'Imana yateguriye abayikunda. Imana ishimwe cyane, haleluya. Nuko icyo cyarire nkigerana mu nzu y'Imana, igihe cyo gutura kigeze ndakizana. Abantu baraseka we, abantu baraseka cyane, ati uyu muntu abanyamwuka bagira ihishurirwa, ati uyu muntu ntasanzwe uko biri kose. Mwarimu ntiyarasanzwe hano, niwe wayoboraga umudugudu w'iwacu, ahita haguruka ati ndumva hari ijwi ry'Imana, hari ibintu dukora bigakora Imana ku mutima, haleluya. Uyu munsi nawe ugira ibintu ukora bikora Imana ku mutima. Imana irambwira atumva mwana wanjye,
ati nshingiye ku bw'iki kintu ukoze, ati ituro ryawe ryanejeje, ati nanjye hari ikintu nkoze ku buzima bwawe, ati nzakugira umuntu ukomeye, ati nzakwicazanya n'abakomeye, ati nje kukuzengurutsa kure na hafi, ati abantu batari bakuzi ati bagiye kukumenya. Imana imbwira ibintu bikomeye, ariko Imana yacu kuva yabimbwiye hashize nk'imyaka hafi nk'irindwi cyangwa 6, ariko Imana yacu haciyemo nk'umwaka umwe mpita mbona ikimenyetso cy'ibyiza. Icyo gihe nari nenda gusoza, maze kurangiza Imana ihita inkubita akazi mu buryo abantu batakekaga. Ntabwo ari ukunanganaga, ahubwo hari amasezerano Imana isezeranya umuntu ikagenda yasohoza yihuse. Haleluya. Yanzara koko yahise irangira. Haleluya. Kuko ntabwo waba uri umukozi wa leta ngo ukomeze gusonza. Hoya, uyu munsi agafiriti karaboneka, akanyamejo, mayoneze sinari nyizi twazumvaga mu mateka. Haleluya. Ngo chipusi, ibyo ntabwo twari tubizi. Indyo twari tuzi y'umunsi mukuru ni umuceri utekesheje ubuto. Ariko Imana yacu ihindura amateka. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Hari umuntu wigeze kumbwira mbonye ati yewe ati zaba umusega tuyibona nyine ikiyibwegetse, ati wowe kugira ngo ube umugabo ni ibintu bigoranya tuzapfura imbwa. Hari imivumo mibi abantu batwaturiraho, ariko Imana ntabwo izigera irangarana intore zayo ziyitakira ku manywa na nijoro. Arambwira shanguze ngo izaba umusega ngo yibona ngo nyine ikiyibwegetse ngo uzapfura imbwa wowe. Ariko Imana igibasha gukuraho ibitutsi badututse, igakuraho amagambo mabi batwatuyeho. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya. None mfite mikoro ni ukubera Imana. Haleluya. Imana iri kungirira neza mu mujyi wa Kigali bakirepfiriye. Cyakora nibakorera Imana nabizabarengera, ariko uko biri kose ndi mu gihe cyanjye, kandi hari ibyo Imana yakoze n'ibiri imbere nabyo izabikora. Imana ishimwe cyane. Ariko uwo muntu dusigaye duhura wambwiye uko nguko, akabona ibintu byarahindutse, akampamagara izina ry'icyubahiro sigaye mfite. Haleluya. Hari igihe Imana iguha izina ry'icyubahiro. Haleluya. Ku musozi aho barutuye bakwita kadogo rikavaho. Haleluya. Bakwita se bisigati iryo zina ntiribereye abakozi b'Imana. Iyo twasenze Imana igibasha gukuraho amazina mabi. Haleluya. Ibyo Imana yambwiye icyo gihe ubu ngubu yarabishohoje, ndumva nta kindi gisigaye. Ibisigaye ni amasezerano ndimo nakira muri no minsi, kandi nabyo Imana yacu itubereye gikurikirana. Hari abantu Imana iha amasezerano kavuga ati niba ikwemereye akazi, ati none se mukozi w'Imana kazaca hehe, none se ndebera yimbarize. Iyi Imana ivuze yo ubwayo irikurikiranira. Haleluya. Iyakwemereye akazi zakaguha, iyakwemereye urubyaro izaruguha, iyakwemereye ubukwe izabuguha. Haleluya, haleluya. Imana yacu nishimwe cyane. Haleluya. Tugiye gusenga Imana yacu, ariko reka ndangirize ku by'uyu Senakeribu n'umwami wa Ashuri n'uyu mwami w'Abisirayeli witwa Hezekiya. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya. Ntizadusiga ntizaduhana, iraduhetse ku mugongo wayo. Imana ishimwe. Shyiramo amashyi, shyiramo amashyi. Ntizadusiga ntizaduhana, iraduhetse we ku mugongo wayo. Imana ishimwe. Ntabwo izaduhana, hetse we ku mugongo. Ntizadusiga ntizaduhana, iraduhetse we ku mugongo wayo. Imana ishimwe. Iraduhetse we. Iyo turi ku mugongo w'Imana, iyo turi ku mugongo w'Imana, iyo mfite ibimenyetso birenga kimwe binyemeza yuko izangirira neza. Niba bihari haguruka muri ano masegonda,
hey tobenefu washandombe kuba ndiho nabyo ni ikimenyetso kuba nambaye nkaberwa nacyo ni ikimenyetso kubabwira bugacyana nacyo ni ikimenyetso binyemeza yuko izangirira neza oh birenga kimwe binyemeza yuko izangirira iyo birari mana birari mana birari mana birari mana iyo kubugenda bikemera nacyo ni ikimenyetso kuba yaraguhaye abana nacyo ni ikimenyetso yaguhaye umutware mwiza nacyo ni ikimenyetso yaguhaye akazi keza nacyo ni ikimenyetso yakubabariye ibyaha nacyo ni ikimenyetso hey birari zamurira Imana icyubahiro zamurira Imana icyubahiro zamurira Imana icyubahiro hey birari mana birari mana birari birahari dufite ibimenyetso birenga kimwe bitwemeza yuko Imana izatugirira neza. Iyarwaniriye Yehoshafati naho yagiye, iyarengeye uriya mupfakazi naho yagiye, Imana yacu iracyahari. Vuga ngo iracyahari cyane, vuga ngo iracyahari cyane, vuga ngo iracyahari mu rugo, iracyahari, vuga ngo iracyahari ku kazi, iracyahari, vuga ngo iracyahari ahangaha, iracyahari. Haleluya, haleluya, Imana ishimwe cyane. Nuko Senakeribu yandika inzandiko zo gutoteza Abisirayeli no kubabwira amagambo mabi no gutuka Imana yabo. Imana yacu ntabwo inegurirwa izuru, Imana yacu yumva ibitutsi badutuka, Imana yacu ireba agasuzuguro badusuzugura. Ariko muri ano materaniro nagira ngo ngubwire ko hari agasuzuguro Imana iciye ku buzima bwawe, hari agasuzuguro Imana yanze ku muryango wawe, hari agasuzuguro Imana iciye, hari agasuzuguro mu murimo Imana iciye. Tonde de benesta mu itorero hari agasuzuguro Imana iciye, kuko Imana yacu ntabwo ikunda agasuzuguro, ahubwo Imana yacu ikunda icyubahiro, kandi icyubahiro cyayo ntabwo izagiha undi, ntabwo izagiha ibigirwamana, ntabwo izagiha abami bo mu isi, ahubwo icyubahiro cyayo ni icyayo ubwayo, kuko Imana yacu iragikwiriye. Imana ishimwe cyane. Ngo nuko Hezekiya inzandiko zimugeraho, inzandiko zimugezeho, ngo Abisirayeli batangira gucikamo igikuba, batangira kugira ubwoba, baravuga ngo abami uyu mwami wa Ashuri nibyo koko arakomeye. Mu bigaragarira mu maso y'umubiri hari amahanga yanesheje, hari amahanga yarakomeye, yatsinze, arayarangiza. Natwe ubwo tugezeho araturangiza, ariko ishyaka ry'Uwiteka riza kuri uno mugabo witwa Hezekiya, atanga amagambo y'ihumure abwira Abisirayeli. Haleluya, arababwira ngo nimwumve yemwe Bisirayeli, ati Imana yacu ni Imana ikomeye, izaturengera, izatugabiza n'umwami wa Ashuri, ntacyo azadutwara. Mu ruhande rwe harimo intwaro z'umubiri, afite ingabo z'umubiri, ariko mu buryo bw'umwuka hari ingabo zitugose. Wa mubyeyi we, hari ingabo zikugose. Wa mukobwa we, hari ingabo z'Imana zikugose. Imana ifite uburyo bwo kugutabara, Imana ifite uburyo bwo kukurengera, ahubwo zamura kwizera. Uyu munsi ongera ugirira Imana icyizere. Iyagutabaye wari ugiye guseba, cyamunara yari yaje, Imana yacu izakurengera. Imana yacu ishimwe cyane. Atanga amagambo y'ihumure. Haleluya. Bene data, nimureke tubwirane amagambo y'ihumure, kuko abantu muri ino minsi hari ibyabakomerekeje. Hari abantu bafite ibikomere bitewe n'ibintu bigiye bitandukanye, bitewe n'urugo, bitewe n'amateka, bitewe n'ubuzima umuntu abayemo. Birakwiriye yuko muri ino minsi tutari dukwiye gusenyana, ahubwo twari dukwiriye kubakana, kuko ari Imana yacu ishaka. Imana ishimwe cyane. Nuko Hezekiya ngo atitiriza Imana,
amaze gutitiriza Imana ngo akora ikintu gikomeye. Mwabwira Abisirayeli ati nimuhumure. Amaze gutanga ihumure arababwira ngo yemwe Bisirayeli namwe ngabo nimuze tugende hariya hafi naho Abashuri baganditse, dusiba amasoko yabo, dusiba amasoko yacu kugira ngo batazabona amazi yo kunywa, bazabura amazi. Uwiteka Imana azabatugabize. Iyo Uwera yakwemereye yuko azagutabara, ugomba gufunga konegisiyo wagiranaga na Satani, cyangwa ukafunga kominikasiyo wagiranaga n'ibigare bigukura mu buntu bw'Imana, ibyatuma usubira inyuma, ibyatuma uhurwaho Satani, ibyo ngibyo ukabanza ukabikuraho. Ibyatuma uneshwa, ibyo ngibyo ukabanza ukabikuraho, ahubwo ukemerera Imana ukayibwira ati Imana, ndashaka yuko umbera shoferi mu buzima bwanjye, ndashaka yuko umbera umusare unyambutsa, kuko ubwawe niwishyira imbere uzatsindwa ntaho wari wagera. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wowe uri inyuma kutanyikiriza. Haleluya. Nkunda abantu nzamura haleluya bakanyikiriza. Ntabwo uzahana Imana izagukiriza. Ushobora gutera haleluya wari urwaye umugongo, ariko wayitera ugakira. Nayitera wayikiriza wari urwaye igituntu cyangwa ibihaha bikagenda. Nujya ugera imbere y'Imana jya uba umukozi. Hari abantu bajya bavuga ngo njyewe ngira umwuka wituze, ngo iyo nageze imbere y'Imana ngo nta kuririmba, iyo bateye haleluya nta kuyikiriza kuko mba ndi mu mwuka wituze. Oya, ntabwo umwuka wituze ari ukumera. Haleluya. Kuko iyo wageze mu nzu y'Imana nabwo uba uri mu kazi, uba urimo wirwanaho. Kandi Imana ntabwo ibishaka abanebwe, ibishaka abantu bakora, batagenda bajenjetse ibirenge cyangwa batagenda basubira inyuma. Ugasanga umuntu aragenda ariko ntava aho ari, cyangwa ugasanga ari kujya mu icyerekezo kijyana hano, ugasanga agenda kigongogongo. Niba ari kujya ahangaha arimo aragenda uko nguko. Ntabwo Imana ishaka yuko tugenda kigongogongo, ahubwo irashaka ko dukorana umwete twihuse. Haleluya. Kuko umukozi ku murimo niwe Imana yishimira. Haleluya. Yeho uyu mugabo Hezekiya amaze gusiba ano masoko, Imana iramubwira ngo umva Hezekiya uko mvugana nawe, ati ruriya rugamba ureba rw'Abashuri ninjye Mana izarurwana, kuko numvise gusenga kwawe, numvise gutaka kwawe. Subiza umutima mu nda, subiza umutima mu gitereko. Ninjye Mana watitirije, numvise gutitiriza kwawe. Ntabwo nzaguteza abantu, ntabwo nzaguteza andi mahanga, kuko numvise ibitutsi by'uriya mwami wa Ashuri. Nanjye dore hari icyo nje gukora. Haleluya. Birahari Mana, birahari, birahari Mana, birahari, birahari, birahari Mana. Oh, birahari Mana, birahari, birahari Mana, birahari. Oh, birahari Mana, birahari. Haleluya. Agasuzuguro k'umwami wa Ashuri katumye Imana yacu yihagurukira. Haleluya. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuza umutima k'umukene, none ubu ngubu ndahaguruka, niko Uwiteka Imana avuga, ndasubiza mu mahoro uwo banze bakamucura ingone. Haleluya. Nonaha hari Imana ihagurutse ije kwirwanira urugamba wari uriho. Ongera ugire kwizera, ongera utitirize, ongera uhamagara Imana, kuko Imana yacu iyo tuyihamagaye irumva. Imana ishimwe cyane. Nuko ngo Imana yabonye bikomeye ruriya rugamba rw'Abashuri rukomeye, ngo Imana yohereza marayika wayo. Haleluya, haleluya. Ku buzima bwawe Imana yohereza marayika wayo, mu rugo rwawe mbisubiremo Imana yohereza marayika wayo. Haleluya, haleluya.
ku bibazo byawe, Imana yohereze marayika wayo. Ukuntu umaze iminsi ubura ibitotsi, hari imbaraga za gipfumu bakohereje zitwuza gusinzira, uyu munsi Imana yohereze marayika wayo. Marayika wayo nahagera arasiga birangije. Imana yohereze marayika wayo. Hariya ahantu wadepoje iminsi umaze ku musozi w'ubushomeri irahagije. Imana yohereze marayika wayo. Uyu munsi baguhitemo. Uyu munsi Imana yohereze marayika wayo kuri kariya ka business umaze iminsi utangije. Imana iguha abakiriya. Imana yohereze marayika wayo agusanga uryamye, yongera guha ibitekerezo by'ukuntu ukwiriye gukora. Imana yohereze marayika wayo. Haleluya. Ngo Imana yohereze marayika wayo. Ngo marayika w'Imana akindura ingabo za Ashuri, aragenda zikoramo umuganda, arazirangiza. Hari ahantu iyo bikomeye Imana y'ubwayo yiyizira. Haleluya. Ikohereza marayika wayo. Imana ifite uburyo bwinshi. Uyu mwanya nagira ngo nkubwire, ngongera utitirize. Hari ikirema kimwe, haleluya, kiriya twasomye muri ziriya nkuru, ukuntu ngo Yesu ngo yari arimo agenda, haleluya, ngo anyura ku nzira, ngo hari hicayeho impumyi. N'impumyi ntabwo ari ikirema. Iriya mpumyi yari imaze iminsi ihumye. Bari baragerageje kujya mu baganga ba gihanga biranga. Iwabo bajyana mu baganga n'abadogiteri biranga. Bajyana ahantu hakomeye biranga. Bakoresha ibimenyetso n'imihango yo mu muco w'iwabo biranga. Ariko ibyanze imbere y'abana b'abantu, imbere y'Imana haracyari ubundi buryo. Iyo dutitirije Imana iratwumva. Iyo duhamagaye Imana iratwumva cyane. Mvugira cyane ngo amena. Haleluya, haleluya, haleluya. Nuko ngo iyi mpumyi ngo yumva imirindi y'abantu benshi barimo bagenda, ariko hari imirindi wumvise mu buzima bwawe iba ari imirindi y'abaringa, ariko hari indi mirindi mwifuriza kumva muri kano kanya, imirindi y'Uwiteka. Haleluya, haleluya. Imirindi y'Uwiteka itandukanye n'indi mirindi. Haleluya, haleluya. Imirindi y'Uwiteka, Adamu na Eva ngo Imana yajyaga ibasura bakumva imirindi y'Uwiteka, bakavuga ngo Imana iraje. Haleluya, haleluya. Uyu munsi nawe wumva imirindi y'Uwiteka. Ngo iyi mpumyi iravuga uko biri kose iyi mirindi ntabwo isanzwe, wasanga ari intambara ibaye abantu bakaba bahunze. Irabaza, igira amatsiko yo kubaza, ibaza amakuru mu bibazo byawe. Yubaza Imana amakuru, uko Imana itanga amakuru yizewe mu murimo nubona bikomeye. Yubaza Imana amakuru, Imana itanga amakuru yizewe. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya. Abaje gusenga, haleluya, muzamura amajwi yanyu. Haleluya, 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 haleluya. Ibaza amakuru ngo habaye iki? Impumyi barayibwira ngo ni Yesu w'i Nazareti. Haleluya, haleluya. We yumva amakuru ngo ni Yesu w'i Nazareti. Haleluya. Ati ni Yesu w'i Nazareti. Ati niwe rwose. Wa wundi wahagurukije cya kirema kigenze cyanjye. Ati niwe rwose. Wa wundi wazuye Lazaro w'i Betaniya. Ati niwe rwose. Haleluya. Ngo impumyi zamuka kwizera. Ese umwana w'umuntu naza azasanga kwizera kukiri mu isi? Usanga muri no minsi abantu kwizera kwabo kwabaye gukeya. Barasenga biyaturira ibibi gusa, barasenga basaba Imana utuntu tudashinga. Ati Imana yaba warungiriye neza ukamuturyo tw'uyu mugoroba nkareba yuko nabona kubaho. Abantu bagasenga bavuga ati Imana mbonye yuko nta bagabo ukigira, ati nemeye urwaje, ati nzapfira aho ngaho. Imana ifite abasore beza b'uburanga. Zamura kwizera uvuge ngo yahaye mama runaka umugabo, n'uwanjye arahari. Haleluya, haleluya. We haleluya, haleluya. Abantu basa nkaho biyakiriye bitewe nuko kwizera kwabashizemo. Tuzapfa turi abakene. Lazaro w'i Betaniya niwe wapfuye ari umukene. Natwe tuzapfe nka Lazaro w'i Betaniya. Imana yaduhaye ibitekerezo, iguha ubwenge bwo gukora mu by'Imana yaguhaye. Zamura kwizera ubundi ukore. Usanga abantu, hari abantu barimo bavuga muri no minsi ngo Imana ngo yambujije gukora,
ubu ngubu impamvu ndi hano ngo nuko Imana yambujije gukora. Imana ntabwo ijya ibuza abantu gukora, haleluya. Ahubwo Imana ibishaka yuko dukora, ubundi ikaduha umugisha mu byo dukora, haleluya. Uyu munsi ongera uzamure kwizera, uve mu mbaraga z'intege nke, uve mu kwiyaturira ibintu bibi, uve mu gusaba Imana utuntu dukeya. Ubushize ndi hano Rafiki yari arimo avuga ati hari abantu bajya gusaba Imana, ati bajya kuyisaba ibyo kurya bakayiha icyifuzo, ati Mana turabibona nabiraye mpa akaro k'umuceri. Imana ifite ibintu byinshi, Imana irakize, mu maboko yayo harimo byose. Umwanditsi wa Bibiliya we yaravuze ngo iyi ipfumbatuye igipfusi ihaza ibyaremwe byose. Ibyaremwe byose, ibimera, abantu, ibisimba, iyi ipfumbatuye igipfusi ihaza ibyaremwe byose. Uyu munsi nagira ngo nkubwire ngo titiriza Imana ubundi ugire kwizera, kuko Imana iri kubabazwa cyane n'abantu batakigira kwizera. Usanga abantu basenga mu butayu bagasenga, Mana twaje imbere yawe turebe, bakaririmba za ndirimbo zikomeye zo mu butayu, bakajya mu mazi, mu buvumo, Imana ikababwira yuko izabagirira neza. Wataha wagera wasanga nta kintu kiri mu nkono, ati harya wavuze ngo uzangirira neza. Mana wibeshye, washingiye kuki? Uzantabara ubinyujije hehe? Nibi ngibi no kumpa ifunguro by'uyu munsi byakunaniye, none ngo uzandengera. Va mu mwuka mubi wo kushidikanya, uzamuka ujye mu kwizera, kuko umuntu utizera ntabwo ajya ashimisha Imana. Oya, gira kwizera. Tugiye gusenga Imana. Ikintu dusengera, turasenga kugira ngo Imana itwongerere kwizera, kuko kutubabarira ko yatubabariye, kandi umwuka wera abasabye imbaraga Imana yabibahaye. Ariko turasenga nubwo hari ibintu Imana ije gukora, itwongerere kwizera, haleluya. Kuko umuntu utizera ntabwo ajya ashimisha Imana, haleluya. Umuntu utizera ntabwo ajya anezeza Imana. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Ngo izabikora kuko yabivuze, izabikorera kwiyubahisha. Muhaguruke dusenge. Mana yacu we ni Imana nyamana, izabikora, izabikora. Mana yacu we, Mana yacu we ni Imana, izabikora kuko yabivuze, izabikorera kwiyubahisha. Imana yacu we ni Imana nyamana, izabikora kuko yabivuze. To benefo ashando de benefo hatata sire bonema we to. Haleluya. Ndagira ngo ugire kwizera, ugire ibintu usaba Imana mu mibereho yawe, uzamure kwizera. Uyu munsi wajyaga wiyaturiraho ibintu bibi, kavuga ngo nzapfa nimbwa koko barabivuze, nzapfa ntabyaye koko barabivuze. Niba baravuze baramaze. Dufite Imana ivuguruza imigambi y'incakura, haleluya. Dusenga iyi mpumyi ngo yaratatse cyane, yumvise ko ari Yesu, irataka ati Yesu, iratitiriza ati Yesu. Oh haleluya, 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 haleluya. Mu majwi menshi cyane Yesu ajya abasha kurobanura amajwi. Muri ano masaha hari abantu barimo batitiriza, hari abantu barimo bataka, ariko Yesu ajya abasha kurobanura amajwi, akumva mu ijwi rya Sharire, akumva mu ijwi rya Korodina, akumva mu ijwi rya Masezerano, akumva mu ijwi ry'abantu bagiye batandukanye bari hano. Uyu munsi Yesu ajya abasha kumva. Ngo impumyi ikomeza gutaka cyane, ba Petero baramucecekesha ati Yesu ntakorana n'urusaku, ati watubabariye ugaceceka. Impumyi ikomeza gutaka ati Yesu, haleluya. Ongera utitirize, ongera utitirize, ongera utake, utakira Imana, kuko Imana yacu ijya yumva gusenga.
ngo nuko Yesu yabasha kumva ijwi ry'iyo mpumyi, avuga ati hari umuntu uri kumpamagara, ati nimumurekaze abari bari imbere ajya abasha kubigizayo, kugira ngo Imana igutabare mu ntambara uba umazemo iminsi. Hari ibintu Imana ibanza kwigizayo, hari amajwi y'abantu Imana ibanza kwigizayo, hari urucanege bagushyizeho ibanza kwigizayo, hari inzitizi igenda ikurayo, hari imisozi Imana igenda ihirika, imwe ikayitembagaza n'indi ikayitembagaza kugira ngo ubashe gutabarwa. Yesu abigizayo, arababwira ati igihe uriya muntu yicaye hariya asabiriza, rimwe bakamuha ubundi bakamwima, igihe cyo gutabarwa cye ni iki ngiki. Muri rino teraniro hari abantu batatse Imana ije gutabara, hari abayisabye urubyaro ije kubaha urubyaro, hari abayisabye akazi nimwakira akazi, hari abayisabye ngo ibarengere ije kubarengera, hari abayisabye ngo ibishyurire amadeni ije kubishyura, kuko hari imisozi shandoze winimora mu maze w'iminsi Imana ije gukuraho. Iyakijije iriya mpumyi yari imaze iminsi isabiriza, ibyawe ntabwo byayinanira. Iyakijije ibirema, uko kukurugwa urwaye ntabwo yananirwa kugukiza, kuko Imana yacu ishobora byose. Nuko ngo iyo mpumyi igeze imbere ya Yesu arayibwira ati kwizera kwawe kuragukijije. Uyu munsi no mu minsi iri imbere kwizera kwawe niko kugiye kugukiza. Hari abantu usanga batakaje kwizera, baravuga ngo barandozaga, ngo umurozi ngo yaranjengereje, ati mwana mwice, mwimure, mukureho, mugirire nabi. Ariko uyu mwanya gira kwizera, uzamuke uve mu gushidikanya. Ivuge ngo yarinze Abisirayeli igihe banywaga amazi asharira ntagire icyo abatwara, nanjye izandinda. Uve mu mwuka wo gushidikanya. Niba Imana yarakubwiye ngo iguhaye inzu, tawe ujye mu cyumba cyawe uvuge ngo inzu wampaye Mana ni iyi ngiyi imeze uku nuku, uyiryamemo. Numara kuyiryamamo ugenda uzana ituro ry'ishimwe, ushima Imana, uvuga ati ndagushimiye Mana ko ari wowe wanyemereye iki ngiki, none ukaba ugikoze. Haleluya, haleluya. Imana ikunda umuntu ugira kwizera, kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo umukiranutsi w'Imana azabeshwaho no kwizera, ariko nasubira inyuma umutima wanjye ntabwo uzamwishimira. Uyu mwanya azamura kwizera, uyu mwanya ongera ugire kwizera, kuko amasengesho menshi atarimo kwizera aba ari impfabusa. Amasezerano atarimo kwizera uba urimo yazingazinga. Ariko uyu mwanya ongera ugire kwizera, wongere wihe ubuhamya mu mutima wawe, urebe ibintu Imana yagukoreye, urebe ahantu Imana yagukuye satari kugukura, abavandimwe batari kugukura. Wongere urigirire Imana icyizere, wongere uvuge ngo Mana uri Imana ishoboye, uri Imana ifite imbaraga. Imana ishimwe cyane. To benefo shandoze benesta. Imana irambwiye ngo hari umuntu muri no teraniro ikijije waribwagamo hano, yararwaye indwara yo kuribwa hano kandi ayimaranye iminsi 6. Uyu munsi wari uwa 7, ariko ndagira ngo nkubwire ngo umwami Imana aragukije. Ni wowe. Tera haleluya cyane. Haleluya. Imana yacu ndumva imbwira ngo hari imisozi ije kwimura ku bantu bayo. Shando de benesta. Hari abantu Imana yemereye muri uno mwaka yuko izabubakira, tukaba tugeze mu mwaka mu kwezi kwa 7. Nimuhumuri yavuganye namwe niyo kwize toze benefo shandoze benesta. Ndumva shandoze benefo. Imana imbwira ngo hano hantu hari umuntu Imana ikijije iperitasiyo yarayimaranye shandoze benefo imyaka 3, ariko uwera wa Isirayeli aravugana nawe ngo nuwera gukijije
shandoze benefo. Imana yambwiye ngo nkubwire wa mugabo we wambaye amarinete ngo Imana irakurengeye mu minsi iri imbere. Wari ugiye guhura n'abagizi ba nabi bakagutera ibyuma, ubuzima bwawe bakabushyira mu kaga, ariko uwera wa Isirayeli yambwiye ngo nkubwire ngo aravuze ngo baho, kandi ku myaka yawe yo kubaho Imana iguhaye uburame. Kandi Imana yambwiye ngo utegure ituro ryishimwe ryo Haleluya. Imana ishimwe cyane. Imana yacu irakomeye. Iyo twizeye irakomeye. Iyo twizeye irakomeye. Dufite Imana yumva. Komera Imana amashyi menshi. Haleluya. Iyo twizeye irakomeye. Haleluya. Pasiteri aradusengera gatoya, ariko mube mwicayeho gatoya. Hari abantu tugiye gusengera muri no teraniro. Marayika w'Imana wajya gukiza kuri cya kidendezi yageze ahangaha bitagombeye ikidendezi, kuko dufite Imana ishobora byose. Ndagira ngo saba umuntu wese uri hano urwaye indwara ikomoka ku myuka mibi, ufite badayimoni bakujengereje bahora bagutura hasi, iyo uryamye urota inzozi mbi, abadayimoni baraza bakakunigagura. Ariko uyu mwanya tambuka udashingiye ko abantu bakureba. Tambuka uze hano, Imana igukize, iguha ubuzima buzima. Baguterereza abana imyuka mibi bagapfa bagahwera, urufuzi rukaza. Ahangaha hari Imana, nawe niba umufite ngwino umwizerere, kuko dufite Imana ishoboye byose. Dufite Imana ifite imbaraga, iyo tuyihamagaye iratwumva. Imana irashaka kugutandukanya n'imbaraga z'imyuka mibi. Ujya ku ishuri kwiga bikanga, uhinduranya ibigo buri munsi. Uryama umeze neza, bwacya mu gitondo ugasanga uryamye ucuramye. Imana iri hano hantu. Tambuka igutandukanye n'imyuka mibi. Tambuka uze igutandukanye na za karande zo mu miryango y'iwanyu. Imana iwacu yadutandukanije na za karande. Iwacu twari dufite umupfumu, imyuka mibi yaratujengereje. Umuryango wacu bamo ibintu byo kubandwa no guterekera, biragenda bidukukiramo bamwe, ariko Imana yacu twarayibonye idutandukanya nabyo, iduha agakiza, igenda iduha ubuzima bufatika, idukuramo ubuzima burimo nyabingi. Uyu mwanya tambuka. Toze benefoi shando de benefoi. Imana ishoboye byose. Muri bano bantu harimo umuntu Imana irinze urupfu rwihuse, shando de benefo, kuko yari kuzaba ari mu kazi ke ka buri munsi akagwa hasi agasambuka ari ukubera imbaraga z'imyuka mibi. Ariko ndumva Imana mbwiye ngo atanze ubuzima, kandi shando de benefo harimo abantu Imana ikijije. Niba hari uri muri mwe wagiye mu bapfumu bakamuha ibintu cyangwa uduti, turiya duti baguhaye nutwo kukubeshya, turiya nibaringa bakagupfunyikira amenyo y'ihene ngo baguhaye ngo uburinzi ngo nibwo buzagukiza, bakaguha utwoya tw'urukwavu ngo ni umutsirika abanze, ngo ntabwo bazongera kukuroga, ngo ntacyo uzava. Urya imiti mibi utazi aho iturutse, bakaguha amaganga, bakaguha ibintu bibi. Umwami Imana gutandukanye n'iyo myuka. Niba hari ubifite ave hano, cyangwa azabizane ku cyumweru
abanyamasengesho babitwike, bagusengera Imana igutandukanye n'imbaraga mbi n'imbaraga za gipfumo, kuko dufite Imana ishobora byose. Mwami Imana yacu, uri Imana ifite imbaraga, amaboko yawe ni magari cyane. Mana, uko wari uri kera n'uyu munsi ni kuri, uko wakoraga n'uyu munsi ni kugikora. Shando de benefo, muri aka kanya turatandukanya imbaraga z'abadayimoni n'aba bantu b'Imana. Abantu b'Imana nibabone kubaho, tugabye ibitero kuri izi mbaraga z'imyuka mibi, tugabye ibitero ku mbaraga z'ibitega, tugabye ibitero ku mbaraga z'abakonikoni, tugabye ibitero ku mbaraga z'abarangi, tugabye ibitero ku mbaraga z'abagabuzi, katika jina la Yesu. Mu mbaraga z'umwuka, mu mbaraga z'umwuka, mu mbaraga z'umwuka, turirukana imyuka mibi, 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 turirukana imyuka mibi. Turasenya ubwami bwa Satani, turasenya ubwami bwa Satani. Aba bana Satani narekure, aba bana Satani narekure, aba bana Satani narekure, aba bana Satani narekure, aba babyeyi Satani nabarekure. Satani nta ruhare ufite, Satani nta ruhare ufite, Satani nta ruhare ufite. Mu izina rya Yesu wanesheje, mu izina rya Yesu wanesheje. Aba bantu nibabona amagara mazima, aba bantu nibagira ubuzima buri mu Imana. Turagushimiye kuko ubakijije, turagushimiye kuko ubakijije, turagushimiye kuko ubakijije, turagushimiye kuko ubakijije. Mu mbaraga z'umwuka turashora abadayimoni, dayimoni soka, va mu maboko, va mu mugongo, katika jina la Yesu. Va mu maguru, va mu maguru, va mu mutwe, va mu mutwe. Rekura imitsi, rekura imitsi, rekura imitsi, katika jina la Yesu. Mwugabye w'ibitero, mwugabye w'ibitero, mwugabye w'ibitero, mwugabye w'itondo de benesta, shandoze benefo, shandoze benefo. Uyu mwana turamubohoza, uyu mwana turamubohoza, uyu mwana w'umukobwa turamubohoza. Reka agira ubuzima buzima. Aya maboko nakore, aya maboko nakore, aya maguru nakore. Daimoni ndagusora, daimoni ndagusora, daimoni ndagusora. Va mu maraso, va mu misokororo, va mu magufa. Atoze benefo, shando de benesta, hatata sire bonefo. Daimoni ndakwirukana mu nzu z'abano bantu bapfukamye hano, ndakwirukana mu nzu z'abakozi b'Imana. Bavire mu nzu, bavire mu byumba. Aho uri ndagusohoye, aho uri ndagusohoye, aho uri ndagusohoye. Turamenagura, turamenagura. Daimoni nimutorongere, daimoni nimutorongere, daimoni nimutorongere, daimoni nimutorongere. Ndakunanije daimoni, mwugabye w'ibitero. Mana turagushimiye, muvuge ngo Mana turagushimiye, muvuge ngo Mana turagushimiye, kuko dutandukanije n'imbaraga mbi, kuko dutandukanije n'imbaraga mbi. Ukaba uduhaye amagara mazima, ukaba uduhaye amagara mazima. Izina ryawe niryubahwe. Amen, amen. Mujye kwicara. Ndagira ngo mpamagare umuntu uri hano urwaye indwara yitwa idakira. Kwa muganga barakubwiye ngo genda utegereze urupfu, ariko ndagira ngo utambuke ub'inkwakuzi, uze hano tugusabira ubuzima Imana tuyititirize, kuko iyo duhamagaye Imana iratwumva. Barakubwiye ngo urwaye indwara idakira, ariko imbere y'Imana byose birashoboka. Buwa mbere uze hano, tambuka uze tukwaturireho ubuzima. Umutware wawe baramubwiye ngo igihe cyo gupfa kirageze, ariko imbere y'Imana hari ubuzima. Uwahageze ari uwo gupfa ntabwo aba agipfuye, uwahageze ari uwo gushyirwaho ibitaka. Imana itanga ubuzima. Muzamure kwizera, muvuge ngo yaturengeye cyagihe, na n'ubu iracyahari, izakomeza kuturengera. Ufite ubumuga bwakuzengereje, ariko hano hantu hari Imana. Tambukana kwizera, utambuka uze hano dusenga Imana ikureho ubumuga. Wamugaye amaguru, ugendera mu mbago, atoze benefo. Tambuka. Hari ubumuga wiyiziho, nibwo ari ubw'amaso,
ukaba utareba, tambuka uze hano. Niba umaze imyaka irenga 10, ibyo ntacyo bimbwiye. Imana ni data wa twese, Imana ishobora byose. Tambuka uze hano, Imana igukorera igitangaza, kuko hano hantu hari Imana ishoboye byose. Hari imisozi ije kwimura ku bantu ba toze benefo shando to the minister. Wa mukobwa we upfushije ubukwe inshuro zirenga imwe, ntabwo twacika intege ngo yo kugusengera. Tambuka uze hano, tugushyire mu rugo rw'umugisha, tugutandukanye n'imyuka mibi yo kubengwa, kuko imbere y'Imana hariyo byose. Wa musore we upfushije ubukwe inshuro zirenze imwe, inshuro zirenze 2, tambuka uze hano, tugutandukanye n'umwuka mubi wo kubengwa, tugushyire mu rugo rw'umugisha. Wa mukobwa we tambuka uze hano, hari ibintu maze iminsi wapfakaye ukiri muto. Imbere y'Imana haracyari ingo, Imana hari ibyo yakora. Shando de benefo, kuko Imana ishoboye byose. Tugiye gusengera aba bantu kugira ngo Imana, hari igituma Imana ibahamagaye mu bandi bantu kugira ngo muze aha ngaha. Si ukuyobewe yuko nabo bafite ibibazo, ahubwo Imana yacu ibera hose icyarimwe, kandi hari aho ijya yibanda cyane, kuko Imana nubwo ikora abantu bose ntabwo ariko batabarirwa kimwe. Hari igihe umuntu aba ku kidendezi ariko isaha y'Imana itaragera, ariko iyi saha y'Imana yageze utabarwa bose babireba, kuko Imana yacu ikora ntawe uyishyizeho igitutu. Utinye guhaguruka, utinye ko amaso y'abantu akureba. N'akazi kawe, ibwama n'ibyawe. Aha ngaha hari umuti, nutinya amaso y'abantu. Ibyo ngibyo ni umurimo wawe. Hari igihe abantu bajya bibuza umugisha, Imana ikavugana nabo ikabategeka icyo gukora, ariko ntibagikore. Aha ngaha ita ku byawe, nta wita ku byawe. So wo mu ijuru niwe wenyine ujya wita kuri wowe, kuko niwe ubasha kukureberera. Zana indi mikrofone. Reka mwarimu asengere bano bantu. Pastor ahita adusengera, adusabira kwizera. Imana ibaha umugisha kandi mwakoze kumva ijambo ry'Imana. Uracyashoboye gukora Uwiteka ko wakoraga Yesu mwene Dawidi, n'ubu uracyahari. ufite imbaraga nyinshi, ufite ukuntu bigenza bikemera. Wavuze yuko Mwami nitugusaba dufite kwizera hari ibyo uzakora, abantu babireba. Shandoze winimo, uri hano kugira ngo ubohore, uri hano kugira ngo utange ubuzima. Haleluya. Aba barakwizeye, turatura ubuzima. Kwa muganga ibizabo byarabananiye, ndatura ubuzima. Barabasezereye, bababwiye ko bitakunda. Ndasengera uyu mukobwa, tubazanye imbere yawe, neza. Tubazanye muri kliniki ikomeye, tubazanye mu buvuzi butananirwa, tubazanye imbere yawe, wowe udasezera abantu uko baje. Haleluya. Ndatura gukira, ndatura imbaraga zawe zikiza, ndatura gukira, imbaraga zawe zikiza, imbaraga zawe zibohora, ndatura gukira, imbaraga zawe zitanga gukira, imbaraga zawe zitanga ubuzima, ndatura gukira, nizikuri izi ndwara muri aba bantu. Yesu sohora diyabete, Yesu, sohora ubwandu bwa sida, Yesu, sohora hypertension, sohora hypotension, sohora kanseri, sohora indwara zidakira, sohora hepatite, sohora izi ndwara mu izina rya Yesu. Uri Imana ifite ukuntu ibigenza, katika jina la Yesu. Uri Imana ifite ukuntu ibigenza, uri Imana iri hejuru y'abaganga bose, uri Imana ifite ukuntu ibigenza. Ikintu twakumenyeho, ukirisha ijambo, ukirisha ijambo, ukirisha ijambo. Aka kanya Mwami, vuga ijambo rimwe kuri aba barakira. Turazamutse Mwami, birasaba ijambo ryawe, mu mbaraga zo kwizera, birasaba ijambo ryawe, mu mbaraga zo kwizera, twizeye ko ubishoboye, mu mbaraga zo kwizera, twizeye ko ubishoboye, mu mbaraga zo kwizera, twizeye ko ubishoboye. Haleluya. Aba nabo barakwizeye, Haleluya. gitumye baza gupfukama mu iteraniro ringana gutya. Haleluya. Nuko bizeye ko ubuzima, mu izina rya Yesu, hindura ubuzima, mu izina rya Yesu, hindura ubuzima Mwami. imbaraga z'ijambo ryawe, aba bantu ntibakira n'uburibwe,
turabihagaritse. nibakira ubuzima, aba bakobwa nibakira ubuzima, tubashyize mu ngo nibakira z'imigisha, ubuzima, tubashyize mu ngo z'imigisha. batabyaraga babyare, hari ibyari abatari byaranze, barashingiwe reka bashingirwe, babone ubuzima. reka ukore ibintu akanya bikomeye nk'aka mwami. mu izina rya Oh Yesu. haleluya. uri Imana ibikoze, Pezo benefo. turagushimiye.